muraho neza amakuru yanjye umukuru yanjye amazina Mitsi uzari na gatambaro gahanagura meza Amazina yanjye nitwazana inka uzwi ku izina rya Mamazuru nkaba ndi umukinnyi w'amafilime aka kanya nkaba ndi kuri set tukaba turimo dukina muri City Maid aho nkinandi mama wa Noela ndi umu mama ndubatse ndaje nyine banzu hagara bitegereze ubakubye nabakubye naba nta cyatandukoreye tugasubira mu kanya aho kanya reka ndeka tuvuge kanya okay Right, guys, this is Taoneri Patrick. Byiringiro nkuko mwenda nago mwarimubizi ariko ni Taoni twabyingiro Patrick nkaba nakitinga muri City Maid ndi Taoneri kwa Steve twaje gukinira ariko usanga muzi ko nyina no kwa Murego ari we boss wanje ibintu naje gusanga ari byiza Ayo usanga ari byiza najyaga mbyiyumvamo nyine nkumva ndabikunze ariko ntarabikora ariko yugeze imbere ya kamera noneho ugahora na team wasoma skiributi ari ukuntu umuntu akuremera izina ugahitumva nyine ibyo zina bihuye nawe n'ibyumviro byawe zana ryoshye kabisa mbwire ngo merci Nadia sawa hari mbi tubonye ndonge ibyo ni ibya mitsina Nadia turaza kubyikurikirana sibyo iyo ndi kuri set mba numva nishimye hari ukuntu yo mpura nabo turi bukine tumarana irungu haba hariho mbese tuba turimo turepeta tusoma ibyo turi bukine hanyuma muri uko gusoma hakabaho abantu bazana urwenya nyuma yaho mu gihe barimo basettinga twafashe ibyo dukina none hakazamo ibiganiro biryoshye bituma rero nishima nkumva ko bizanyongerera n'imyaka yo kubaho nuko tuba tumeze kuri set kino gishyashya ya kuri isezo byabanje kuba challenge kuyishize ari kingi bisa nkaho tamaze kumenyerana n'abantu bashyashya twari tujemo batatu tutamenyerewe cyane muri City Maid ariko kingi noneho bamaze kubyakira neza yohana n'abafana ku ruhande rwabo umva bakuvugisha abo muhura mu nzira basanzwe bakoze bakubonye ni umva basigye babyishimira cyane inze mwasoje Meze neza ndakomeye ndashima Imana. Ubu nyine murabibona ko turi kuri set. Biba byoroshye abantu iyo babonye bicaye hariya bareba kureka City Maid ibintu biryoshye baba bagira ngo biroroshye. Ariko ni akazi gakomeye. Gufata ibintu byose biri hano ugafata n'indi page ukabisoma ukabishyira mu mutwe ukabyatinga kandi ukajya muri mood ni akazi gakomeye. Shuti zacu. Akazi karakomeye kandi karakomeje. Bye. Turabaryohereza pe. Abakunzi bose ba City Maid mwitegure kubona ibintu biryoshye. Kuri Steve umuhungu wanjye mugirira impuhwe ngeraho nkagira impuhwe ukuntu birabyamubayeho birimo kumubaho we na Nadia haraho ngera nkumva ngize emotion nkavuga nti umuhungu wanjye arimo arakubitika arimo arateseka ariko mu byukuri ntabwo namutindaho cyane nawe ariko nuko nguko mba mbibona haraho ngera nkamugirira impuhwe ubuhabuze undi muntu wabikora kumuzi ko mba mfite n'inshingano nyinshi z'akazi Happy birthday to you. Muri season ya 2024 ikintu kinejeje nuko umukobwa wanjye imbere na mbere yavuye muri koma. Ubu turamurwaje n'ubundi turakomeje turamurwaje kuko n'ubundi ntaramera neza aracyafite ihungabana ntabwo arimo kubona umugabo we akeneye kumenya amatsiko ye hano umugabo we mbese afite amatsiko yo kumenya hano umugabo we ari muri make nuko nguko ni kuri ya nyine n'ubundi ndwaje umukobwa wanjye. Bibi, ihute basesere mu cyumba cy'abashyitsi. Ihute umusasire mu cyumba cy'abashyitsi.
ahubwo se ubu yakicarira na hano akabafata kera. Recording voice over Nadia. Bifite karite kandi tubahe message urumva uko season yatangiye naho igeze tugenda tubaha bigenda biryoha rero niba tuvuye muri 23 tukajya muri 24 biryoshye kurushaho amashusho ni meza message ni nziza gushimuta byita kidnap shimtasha Naje gusanga abanyarwanda badakunda umunyarwanda umwe bakunda abanyarwanda bose none by'umwihariko bakunda sinema nyarwanda kuko nyine habaka no gacenje kuko bahindura ibitekerezo n'umuntu nago namubonye cyambere buriya muri sinema ugomba kugira discipline nyine ngo ngo nawe ndanayitaka cyangwa iki ugomba kuyikaza cyane kandi nkagira ikintu bita kumvikana no kumvira abayobozi burya biba ngombwa iyo uri umwakiteri ariko ukumvikana neza n'abayobozi ba director iyo mvuze kuri discipline mvuga akazi kubaha abo mukorana izo ngamba rero ni ukuzikomeza tuzakora ibintu byiza ari nabyo abantu bazakunda Kintu nkunda kuri seti ya seti Maid rero niri hasi. Ubu ngubu nagenda kabisa. Hanyuma wihute. Asa bizi ko aba ari capu capu. Aba ari imbere kabisa. Aho ngumva tuboneye. Rari haso ibiryoshye mbona iryoshye kurusha sene kabisa none umwe ndikora kari haso na mitsi na Nadia mani mbumva aribyo byiza kurusha ya yindi bari buze kuri coding njira mu nzu kirebe Nadia ni umuhanga cyane uburyo yactingamo birimo ubuhanga kandi bifite amarangamutima amwe agira indani kuriya aba ari makina ubona ababaye ubona afite agahinda afite amarira akagera akaganira na mama we mama Nick mbona ari ibintu mbese ni umwactrice mwiza cyane ni umuhanga Nadia nkunda acting ye mbona ari umukobwa uri serious ari serious ukuntu umukobwa utuje bituma akora n'ikintu adahubutse shandana ni we ndashaka kubyara nyine we hariya wari uri ninde wari ukwitayeho
ariko natari no mu rugo muri cyo matari no mu rugo kandi mu rugo urimo muratwicira ubanza kumubaza atari no mu rugo arabivuze bitekereza mbona niba pushiriza kuzipfa Ronaldia mbona ari serious ukuntu ari sinzi ko namuvugamo ngo ubyumve neza ndabimukundira rero cyane twirangije neza ndarambiwe no gutwita nyeneye kubyara fini kanda rushye pe niki kidanda kirambiwe shangumbe gukina nishimye bazishimashaka aha